ngo ikivugo cyanjye ye yego nibyo iyi ni demokarasi nyayo nanjye nkaba papa demokarasi nziza kandi yihuse umuruda mukuru social media zose tubarizwaho banyarwandakazi banya East Africans kiremwa muntu ku isi yose haba kuri Telegram turahari kuri Facebook turahari kuri Twitter turahabarizwa TikTok turahari birumvikana YouTube tuba duhari Instagram tuba duhari nukuvuga hirya hino hose aho dushakira watubona birumvikana abantu bose baratubona rwose twene twakwihisha Facebook yanjye zose inkoranyambaga zanjye wandikamo amazina yanjye barafinda Sekikubo Fred uhita ubigeramo neza no kuri TikTok no kuri Telegram no kuri n'ahandi hose Sekikubo Fred barafinda Sekikubo Fred barafinda Sekikubo Fred ugasakinga muri Facebook ugahiga kuri YouTube ugashakisha kuri Telegram uhita tubona birumvikana TikTok turahari turahabaye kabisa birumvikana WhatsApp barampanahana bukarinda bucya bwanije noneho wagera kuri Instagram usanga bimeze kimwe nko kuri Telegram no kuri TikTok no kuri WhatsApp na Facebook YouTube hose ushakiramo barafinda Sekikubo Fred akarusho ushiramo barafinda Sekikubo Fred 2023 bihita biza n'ibyako kanya abanyamakuru bose ku isi yose baba bamaze kubikora bari mu kazi kose nimugire impungenge bantu banjye mwese baruda kazi n'abatara baruda mwese nabamukeba bacu mwese Afrika ya Mashariki tuishi amani. Ndiyo tuishi kwa amani. Nyinyi yote Wanaafrika binadamu mpirimbanyi mwese za demokarasi nziza kandi yihuse mu Rwanda East Africa na Africa no ku isi yose mukomere cyane kandi mukomerezaho nimukagamburuzwe ku ntego twese hamwe twibohore Afrika imipaka ivemo u Rwanda oye.